Ibihe byiza nshuti bavandimwe bakunzi ibi biganiro bya Theogene Kwizera, ni amakuru meza cyane tuba tubazaniye mu ikipe rwose ya ekipe ya Rayon Sport. Muri aka kanya tugiye kuba twababwira abakinnyi 11 bazahangana na ekipe ya APR, ni mu gikombe cya shampiyona. Aba rwose nibo bagomba kuba babanzamo byanze bikunze, nibo bashobora kuba bahangara ikipe ya APR bakaba bayitsinda, bakagarura amahirwe benshi badafitiye ikipe ya Rayon Sport ku gikombe cya shampiyona. Reka dutangire tubabwira ko umuzamu Kwizera Olivier rwose ari mu bakinnyi rwose bazamu bakomeye cyane hano mu Rwanda, bashobora guhangana na ekipe ya APR bikarangira rwose nta gitego bamwinjije. Kuri kabiri umusore Obedi Uwumukiza Obedi, kuri gatatu umusore rwose Ganijuru Eri arahafite cyane neza cyane, muri defense Chimanga Chirembi ndetse na Yusu Dianye, abangaba rwose nibo bashobora kuba bahagarika abasore nka ba Djibril Ouattara ndetse na ba Gilbert Mugisha Kiei Barafinda. Undi mukinnyi hagati mu kibuga, umusore bita Richard Ndayishimiye Richard, uyu Murundi rwose yarakomeye cyane, yajya ahagarika abakinnyi nka ba Niyomugabo Claude ndetse n'umusore bita Pizarro Kitoko, Pizarro Kitoko ndetse na Abedi Bigirimana. Aba ngaba nibo bashobora kuzabanza mu kibuga rwose ubwo ikipe ya Rayon Sport izaba ihangana na ekipe ya APR. Bazaba bari kwatakisha impande ku mpande, umusore bita Taichi Mugisha. Umusore Taichi Mugisha rwose uyu ari mu bakinnyi ekipe ya Rayon Sport rwose ifite bakomeye, byatumye uyu musore cyangwa se uyu mugabo Haringingo Francisco yabanzamo rwose aba bakinnyi, uyu mukinnyi bita Taichi Mugisha. Ku ruhande rw'ibumoso Azizi Basane, batakisha umusore bita Faringanye Tambwe Guruwari Ngongo. Uri kwibaza impamvu atabanjijemo umusore bita Ndikumana Asumani, nawe ukibaza impamvu atabanjijemo. Ndagira ngo ukande subscribe, ubundi wandike n'igitekerezo cyawe rwose muri comment, turaza kubisoma tubicishemo amaso. Mugire umunsi mwiza cyane.